Nabasuhuje mwese mwese mu byubahiro byanyu. Iyi ni Digital Wealth Rwanda. Reka ntangire nshimira nshimira cyane abantu ba ntera ingabo mu bitugu bagakanda kuri like na subscribe kugira ngo ino channel ishobore gukura. Mu byukuri abantu nibasubiza amaso inyuma cyane cyane abakunda iki gisata turimo barabibona yuko hari video nagiye nshyiraho zikagira abantu umumaro cyane ariko bitajenjetse kubera ko nge mpura n'abantu kandi mpamagarwa n'abantu bakabimbwira bati namenye ibintu byinshi byinshi kandi nari umuntu mushya mushya rwose mubisi mu bijyanye n'amafaranga y'ikoranabuhanga ariko namenye uko bakoresha Binance. Nafunguje konti kubera wowe Serge, naracuruje kubera wowe bira biganira unyuzaho, narungutse. Donc cyo tuba dukamije nuko abantu bamenya ko n'amakuru abaho kandi bikaba byabateza n'imbere. Hari ikiganiro nakoze nsobanura itandukaniro riri hagati ya digital currency na cryptocurrency, nacyo cyafashije abantu benshi. Hari n'ibindi biganiro nagiye nkora bifasha abantu ariko kubera situation, kubera ahantu umuntu aherereye n'ibyo umuntu ababazwa n'iki, byabaye ngombwa ko muri no minsi mpindura content nabaye nyihinduye nkiraho ibindi. Ubwo nibiba ngombwa nzagaruka muri uyu murongo nongere ngire nkomerezeho ibyo nari ndimo, ariko abantu byafashaga banyihanganire ko babonye ko hari impinduka zitangiye kubaho zijyanye na content igiye kuzajya inyuraho hano mu isi. Njyewe ku myaka Imana yanshoboje kuyibaho iyi si sibyo ko igihe kigera twese tukanapfa, nuko buri muntu wese agira abantu bamunenga. Waba wibwira ko ukomeye bimeze bite cyangwa se ubashije bingana iki, buri muntu wese agira abamunenga ku rugero ruri hejuru, kandi buri muntu wese agira n'abamushima ku byo akora ku rugero kandi rutari na rutoya narwo. Ibi byose tubana nabyo mu isi, tugashobora kuyibamo tutabangamira abantu kugeza igihe kizagera tukayivaho. Ariko umuntu abagomba guhatana agashaka uburyo bwo gutera imbere ku giti cye cyangwa se no kufasha n'abandi kuzamuka kubishoboye kufite uwo mutima. Umuntu wenda wakerensa nk'ibi bintu umuntu abakora gutya bakuzanye hano kuri kamera bakavuga bati gira icyo ubwira abantu iminota 15 bagishyire kuri YouTube, nibwo abantu bakureba, nibwo wamenye neza bino bintu uko bitoroshye, nibwo wamenye uburemere uri umuntu ibintu atabikora arabikerensa, niko abantu baremye. Ariko ubikora ni ubuzi icyo bisaba kugira ngo umuntu ashobore kugira icyo avuga kigira umumaro ku bantu. Ariko ngo nagira ngo nisegure ku bantu by'umwihariko ko content igiye kubihinduka. Donc nibiba ngombwa yuko ngaruraho isanzwe ngo nabyo nzabikora, ubwo haba hari impamvu nyine zitari nge ziba zitumye ngomba guhindura mu buryo bwo kugira ngo ibintu birusheho kudatera ikibazo cyangwa se birusheho kumera neza. Ndumva nibigenda neza nkuko tubyifuza muri iyi industry turimo, bururani niramuka ibaye nkuko biteganyijwe muri 2024 ntabwo ari kera, kuri crypto twaguze cyangwa se kuzo mwagiye mushyira kuri liste nkuko hari zo twagiye tubereka, ndabizi neza ko bizabagirira umumaro. Njyewe njagerageza kureba abantu bafite YouTube channel bakora nk'ibi na nkora bo muri Kenya cyane cyane nibo nkurikira, kuko nibo niho hari abantu bakora nk'ibi nkora byo gusharinga information ku bantu kuri YouTube z'iki gisata ndimo. Hari abo ngenda nkurikira ndeba uburyo babigenza, uburyo bigisha n'iki, uburyo abantu bari open, uburyo nta kibazo bateje, uburyo nta bindi bintu biri behind, nta kibazo bafite. Ntabwo ari ibintu mvuga ngo narateruye ngewe ubwanjye, ahubwo nuko hari ahandi mbona bikoreka bikanakunda kandi bikagirira abantu batari bakeya umumaro. Ariko ahantu haba hatandukanye na donc haba hari impamvu nyinshi. Ubwo rero ariko donc hari umushuti twaganiriye arambwira ngo mu bijyanye na kabari arambwira ngo abantu banywa umuntu
abantu banwe umuntu iyo terme yari injiye yangomyemo donc nukuvuga ngo inzoga zo zirahari abantu munashaka kunywa inzoga kubera yuko afite inyota kandi ashoboye no kuyinywa ntago ari bose bayishoboye ni nabyiza na rwose ni sawa nta kintu bitwaye ibyo ngibyo ariko abantu bagira umuntu ubaga donc abantu bashobora kuganwa n'abantu benshi bitewe n'uwo muntu ko bamwiyumvamo donc afite igikundiro se cyangwa se ari sociable azi kubana n'abantu n'iki n'iki ya byo bigaba byamukurira abakiriya ku buryo aramutse agize n'impamvu zo kuba wenda adahari donc abakiriya bishobora gutuma bagabanuka igihe yasigaho undi muntu ibyo abantu bakora ubwo bucuruzi bo barabizi ko bibaho ya rero nagira ngo nisabira abantu nimubona ntarimo kugaragara ntibibi kibazo babantu rwose mwakundaga cano yanje ndabisabiye mu byubahiro byanyu nkuko nkomeza kubibabwira murebe nibindi bihanyura harimo wende bishobora kubafasha kubera yuko ntabwo ndahari bizaba ngombwa yuko ngaruka nkagira ibyo nkomeza kubasangiza ariko abakunze cano yanjye by'umwihariko rwose ntibitume mugenda muhagume mube hafi kuko cano yirakomeje hari amakuru turimo kugenda tunyuzaho nibiba ngombwa nanjye aya ngaya na basangizaga nabwo nzongera nze ngire ibindi nkomerezaho ubwo mwumve ko muri make turi kumwe ntimunge kure kandi abambaga hafi nkuko bisanzwe mukomeze kandi Imana ibaho umugisha murakoze cyane. Yes, kubakunzi ba crypto rero wenda icyo naba mbabwiyeho kuri uyu munsi ku tariki 19 z'ukwa mbere 2023 nuko kuri ya liste abantu bari barakoze mwashyiraho abantu bashyiraho niyo bita Ape Coin iyi ngiye kaba ari crypto nziza maze iminsi nkurikirana ibyayo ntabwo ndi bivugire hano byose ibyo maze kuyisomaho ariko ni crypto ifite umurongo mwiza yaba ku bantu ba tradinga umunsi ku wundi ama crypto kuko ngerageza kugira yo nkurikirana ngiye mafite liste yayo nitaho yaba se ku bantu bashaka kuguholdinga kubika igihe kinini Ape Coin rero ubu tuvugana irimo iravunja ane n'ibice 63 by'amadolari niko iyi crypto irimo kuvunja mu masaha 28 nkuko bigaragara hano yanyuzemo miliyoni 153 z'idolari miliyoni 153 z'idolari akaba ari ya 31 ku rutonde iyo twitegereje neza rero tubona circulating supply cyangwa se izo bagerageje gushyira ku isoko kugira ngo abantu bayi baziguraho ni miliyoni 361 miliyoni 361 ntabwo izo bashyize ku isoko kugira ngo abantu bayi baguraho ntabwo navuga yuko ari nyinshi ugereranyije n'ukuntu iyi coin ikunzwe n'ukuntu icuruzwa umunsi ku wundi movement ifite birebye kuri side y'aba sellers kunyiruka reba kuri side y'aba buyers ubona ko iyi coin ifite movement zifatika ifite abantu bayikurikirana kandi bayitradinga so ubwo rero izo cyo bita circulating supply nizo baba barashyize ku isoko kugira ngo abantu njyewe nawe n'abandi tube dushobora kuba twaguraho ubwo rero iyo tugiye nko ku isoko nka Binance isoko rya mbere ku isi rikomeye kurusha andi masoko arenga 500 no kuvuga ngo turebe iyi ni move iyi ni chart ya iyi crypto nkahangaha nkize criseri ni kuri strong yani kuri strong support hejuru hangaha hakaba ari kuri resistance hejuru aha hanyuma iyi crypto biragaragara ko igira movement cyane ku buryo umuntu agiye ayikurikirana no kuyicuruza mu buzima bwa buri munsi ku bantu bakunda crypto bashobora kuyitaho bakajya bakaba bayishyira kuri liste bakayitaho ikaba imwe muri crypto bashobora gucuruza kandi zikabagira umumaro babandi rero bafite uburyo mu bijyanye no kuvuga ngo tuyi holding nabyo ni imwe muri crypto ubona yuko zifite potential izazamuka ku rugero rushimishije umuntu ashobora kwikorera personal research mbere yuko afata umwanzuro yo kugira byinshi ayikoraho nawe ariko mba byibura
mberetse cyangwa se mbabwira ko hari crypto runaka ishobora kuba igisubizo mu gihe kiri imbere. No kuvuga ngo hano ndimo ndarebera mwisi mu munsi muri time frame uyu munsi. Muri time frame uyu munsi no kuvuga ngo isoko ubigaragara ryaramanutse mu minsi ishize riraza rigera aha ahangira ngo biragaragara ni kuri support naho kubera yuko no mu gihe cyashize urabona ko isoko ryaraje rikora retracement rirahakora irongera irazamuka aha ni kuri support no kuvuga ngo ubwo nimo ndareba niba ari ahantu umuntu ashobora kwinjirira agura twinjira tugura kuri ba bantu bakunda crypto no kuzi trading reka ndebe ndiwe nsubira none mu masaha ne kugira ngo ndebe ko byifashe. Okay mu masaha ne ngira ngo candlestick eshatu zihera ziragaragara ngaha uko zifashe umuntu aramutse yinjiriye aha hanyuma akazemera gusohokera nkaha kuri crypto ntekereza yuko hari icyo yabavanyemo nk'umusaruro reka turebe mwisho turebye chat mwishusho y'isaha imwe turebe uko byifashe. Okay ariko murabizi crypto nyinshi zizamuka bishingiye ko Bitcoin ihagaze nayo niba irimo kumanuka muri iyo minsi turabanza akabariyo dufata amakuru urabona iyi ni strong support hano hasi tukongera nanga urabona isoko ririmo rirakora icyo twita nka consolidation ariko hari probability yuko isoko ryavanga rigahita rizamuka byibura rikaba ryahagarukira nkaha uko bigaragara kuko rimaze iminsi hano hantu rihise risimbya ku buryo umuntu aramutse yinjiyemo hanyuma agashyiraho limit order umuntu agashyiraho limit order yuko azagurishiriza nko kuri 4.9 akaba yihanganyeho ntekereza ko ino crypto yazahagera umuntu winjiriye ahangaha kuri 4.6 bikaba byamuhesha inyungu ndavuga baba ndi ba donc umuntu ushaka gucuruza umunsi kuwundi ukunda crypto ntanje nk'ukuntu nzikunda ubwo kandi ucuruje nkuko nk'ipe atriho ni ape USDT no kuvuga ngo twinjiriye aha tugasohokera icyo tubona duhabwa n'ama USDT yacu hanyuma tukaza kuyavunja mu manyarwanda hari video nakoze nereka abantu uburyo bashobora kuvunja USDT zabo mu manyarwanda mu buryo buboroheye ngira ngo abantu barayikurikiye muri video zageragejwe kurebwa cyane gereranyije n'izindi we nagenda nshyiraho so iyi rero mu byukuri ni crypto nziza zazi ni mubabwira ngo mwongere ku rutonde niyi ngiyi reka tube tuyishyizeho hari abantu duhura bakancimira rwose ati umva pe cyanze bikunze hari impinduka nagize mu byo namenye bijyanye n'amafaranga y'ikoranabuhanga nicyo birimo kugenda bimpesha nk'umusaruro ya icyo mbasaba no kwishyira kuri liste ntabwo mvuze ngo umuntu ahitagura kuko harabanza akabaho personal research ko ntabwo ngiye ntabwo ndi financial advisor ariko mbaha amakuru kugira ngo mumenye ko nabaho abatayazi mumenye na crypto zirimo kuzatanga umusaruro mu buryo bufatika mu buryo bwo kugira ngo twiteze imbere ya so iyi crypto rero igiye kureba amasoko akomeye hafi yose yabonekaho iyo ndebye ku masoko akomeye hafi yose yabonekaho kuko hari Binance iriho hari Coinbase naho uyisangaho hari KuCoin naho uyisangaho hari Bitfinex naho ibihari hari Kraken iryo soko naryo ufungujeho konti bisanzwe kujya gucururiza yo urabona ko hariyo Ape USD donc biragaragara ko amasoko akomeye yandi 10 ya mbere ku isi hose umuntu ayibonayo hari Bitstamp naho iyi crypto ugiye wayihabona kandi kugira ngo umve ko ino crypto nakomeye ku rugero rushimishije nuko iyo tugiye kuri Binance urabona volume y'amasaha 24
haciyemo miliyoni 21 z'idolari. Miliyoni 21 z'idolari. Miliyoni 21 z'idolari. Zaciye muri iyi crypto. Barebye abacuruza, donc barebye kuri side y'abagura n'abagurisha. So iyo crypto urumva ko ifite movement ifatika. Ikaba donc habayeho kuyicuruza ku rugero rwa 13 n'ibice 81 ku ijana. Urabona ko movement zibera kuri kuri risoko rya Binance kubijyanye n'iyi crypto by'umwihariko, yaba ari kuri pair APUSD cyangwa se APBUSD. BUSD ni stablecoin ya Binance, nayo muri no minsi irimo gucamo amafaranga menshi kuko Binance irimo kurushaho kugenda yubaka izina. Iyo ni stablecoin ntabwo nabwira abantu ngo tuyitunge. Ubwo rero kuri ya list n'ibingi twayongeyeho ibyo birisaba, kandi nabi Imana izaho uburyo umuntu ashobora kuzareba uburyo ayi holding kandi bikazagira icyo bimufasha igihe habayeho izamuka ry'i crypto ndetse na zazindi twagiye dukomozaho. Nakagaruka rero ni like and subscribe kuri YouTube channel, hanyuma tukaba turi kumwe rwose. Imana iracyaturinze, ubuzima bugomba kugenda neza, tukabaho kuri iyi si nta kababaro, twishimye naho byanze tugasenga Imana ikatwongerera imbaraga kugira ngo dushobore guhatana no kuyibaho kuba kuri nosi mu mahoro. Nyamuneka like na subscribe birakenewe kugira ngo iyi channel ishobore kwigira ijuru ikure. Turi kumwe nawe ubutaha.